akazi kameze gatese gukorera mu rugo se no kugerageza ariko ari message bakohereje kuri telefone yawe ngira ngo so ako bijyanye bya MTN byajeje okay samukanya ahantu ngiye kujya kandi ndagaruka bwije kwa iki nanjye ndabanye muri aka kazi nta kibazo narebe ndaza bugorobye esa icumbe nta kibazo nizera se take care yes Oh yeah, bite bro. Wamagaye mbizi ko ari we uri bunyitabe kuko gahunda zawe n'umugore wanjye zose nazimenye. Ariko mwana, ihangane ndabizi urananiwe cyane. Maranye umwanya munini cyane ndetse mwaryoheje koko. Ibyanyu nabimenye uyu munsi nibwo byagiye hagaragara. Kangubaze mwana. Ariko ubundi mwana, izo mbaraga zo kuryamana n'umugore utari uwawe uzikura hehe? Urumva wishoboye se nzamukurekere basi? Sobanurira. Reka nkubaze, niki kiguha ubutwari bwo kuryamana n'umugore w'umugabo ubizi neza ko umugabo wakiriho kandi nta nagatanya yamuhaye? Sobanurira. Abyumva rananiwe murangije akambere. Si byose? Wamukunze se? Ni mwiza se? Araryoshye se? Urumva ushoboye byose uzi gukora neza cyane kurusha abandi. Ese mwana umubonye asa neza nonaha ntago ari gutyo yamye asa? Kamusobanurire. Wenda uzambwire niba namukunze mumukurekere rwose nta kibazo. Arega reba aya masaha bageze mbabazwa n'abana banjye barara bonyine nitwa ngo mfite umugore. Ese bro ubwo butwari bwo gushakana umugore bwo kurarana n'umugore w'abandi ngiye ntago nabishobora. Wewe ubukura kuki? Nsobanurira. Unyumve neza gake gake ndabizi uraza gusobanukirwa ariko ndagira ngo umbwire. Ni iki kigutera ubutwari bwo kumva ko wararana n'umugore wanjye? Ni waramukunze uzambwira. Sobanurira. None se wasanze ameze gute? Wamugira uwa kangahe mu bagore bose mwabonanye? Urumva akwiriye kuba nimero ya kangahe? None se ubundi harya niba waramukunze sha wambwiye nkamukurekera ukanura umutwaro n'ubundi ko umugore yananiye akuzanira abana ukabarera ukabarihirira amashuri ko wenda wanduhura nanjye nkakira umusonga w'umugore wigize habara. Mbabarire n'umupe musobanure neza nkubwire kandi ubyumve kuko mba numva warigize sinzi ukuntu nabivuga wigize uri imvubu y'umusozi wose niweho ntwari y'ibiyaga. Umvise ameza atese? Araryoshye se? Arabyibushye se? Aranyerera se? Sobanurira mbwira. Ndabizi muri kumwe mwaguye agacuho rwose mwananiwe. Amayinite arashize kanzengurire mandi nongere muhamagare umereze uwo mugore wigize habara muvugisha. Gumaho.
ndabizi urananiwe rwose, waguye agacuho. Ihangane kubw'akazi gakomeye cyane umaze gukora. Ntabwo byari byoroshye guheka imvubu y'umusozi, za zindi zakuriye mu biyaga binini, bya biyaga natwe tutazi twize muri geography. Wishimye se? Byagenze neza. Kukwita inda sinabishobora kuko wambyariye abana, ariko ibyo uba wakoze biba byagutesheje agaciro, byatesheje agaciro n'umuryango. Ariko ubundi reka nkubaze, uretse kugukoresha siporo za hato na hato z'ubwoko bwose, ubona iyo nshoreke yawe hari ikindi yakugezaho? Rero ngo ni umupfubuzi mwiza. Reka tuvuge ko wenda nari mwiza mu buriri, ndagupfubya. Ariko se nkubaze, ninde uzana ifunguro ryo ku meza? Ninde urihirira abana amashuri? Ninde waguhinduye mwiza gutyo usa? Sobanurira. Bakubonye umaze gusa neza mbere, tekereza ukuntu wasaga. Iyo misatsi, make-up, izo nzara, ibyo byose ninde ubikora? Sobanurira. Wamburanye iki gituma wirirwa muri rero nabonye wanditseho ngo ni Kazungu. Message yawe nayibonye mbere y'uko uyibona, nari mbizi neza na gahunda zose ugiyemo, nimero nayikwandikiye nayo nayanditse. Urumva wishimye se? Waguwe neza rwose hamwe n'iyo mvubu yawe. Reka mvuge ko wenda hari byinshi nakora, ariko ndagira ngo unege amatwi unyumve neza. None hanyisoza kuvuga bino ndimo kukubwira, usange mu rugo witeguye gufata utwawe twose, akari akawe kose ugafata ukajyana. Bibaye byiza n'aba bana wabajyana, kuko nanze kumvira abaturanyi ibyo bambwira, basanga riga n'abatari abanjye nararereye abandi. Nizeye kurimo kunyumva, ariko sinizeye ibyo abaturanyi bambwiye. Nakwise umumarayika nkugirira ibanga, ndakwizera, naho uburyo ibyawe byose bigiye ku karubanda ku munota wa nyuma. Nizere ko urimo kunyumva neza. Naho iby'iyo mvubu yawe byo ndaje ndayisubiza mu kiyaga, ndayisangisha izindi mvubu ngenzi zayo. Sanga imvubu bene wanyu.